rira uri hano uri hano uje komora ibikomere uri hano uri hano uje kuduhanagura amarira uje kuhanagura amarira kuhanagura amarira uri hano uje komora ibikomere uri hano uje kuhanagura
ibicumuro nkimubona nsanga yuje imbabazi nyinshi arambabarira anyoza ibicumuro nkimubona nsanga yuje imbabazi nyinshi angirira impuhwe nuzuye ibyaha aranyeza nkimubona nsanga yuje impuhwe nyinshi arambabarira anyoza ibicumuro nkimubona ku musaraba Yesu mbona yuzuye impuhwe nyinshi nkimubona akubiswe icumu mu rubavu rwiwe Yesu nakabyara agirira impuhwe nyinshi cyane akigera ku musaraba yirehereza w'amahanga yose aratubabarira ibyaha n'ibicumuro nkimubona nsanga yuje impuhwe nyinshi arambabarira anyoza ibicumuro tukimubona akibanga nsanga yuje impuhwe nyinshi arambabarira anyoza nzababwira umurava wawe n'akanwa kanjye Yesu we nzaririmba imbabazi zawe ibihe byose nzababwira umurava wawe n'akanwa kanjye nzajya nogeza
kubabazwa kwacu kose yabanye natwe urukundo rwe n'imbabazi ze nibyo byamuteye kuducungura uwo nguwo yababaranye natwe mu kubabazwa kwacu kose yabanye natwe urukundo rwe n'imbabazi ze nibyo byamuteye kuducungura urukundo rwe n'imbabazi ze nibyo byamuteye kuducungura uwo nguwo yababaranye natwe mu kubabazwa kwacu kose yabanye urukundo kuducungura uwo nguwo yababaranye natwe mu kubabazwa kwacu kose yabanye natwe urukundo rwe n'imbabazi ze nibyo byamuteye none ndashima umunezero yampaye ndashima amahoro ye yampaye ndashima umunezero yampaye kwa Yesu kandi ndashima umunezero yampaye ndashima Yesu ye yampaye ndashima umunezero yampaye kwa Yesu n'umunezero kwa Yesu n'umunezero kwa Yesu n'umunezero yaraduteruye araduheka mu minsi ya kera n'uyu munsi aracyaduhetse yaraduteruye araduheka mu minsi ya kera dusubiremo kandi yaraduteruye araduheka mu minsi ya kera ibyuma bigabanyije yaraduteruye araduheka mu minsi ya kera dusubiremo kandi yaraduteruye araduheka mu minsi ya kera irindi rimwe yaraguteruye nawe araguheka mu minsi ya kera mu minsi ya kera mu minsi ya kera n'uyu munsi mu minsi ya kera n'uyu munsi kandi iminsi izarinda
umunezero. Haleluya. Ndashima umunezero we yampaye. Ndashima amahoro Yesu yanyujuje. Ndashima umunezero we yampaye. Kwa Yesu ni umunezero. Ndashima umunezero Yesu yampaye. Ndashima amahoro adatangwa n'isi. Ndashima umunezero we yampaye. Kwa Yesu ni umunezero. Tubiririmbane ndashima umunezero yampaye. Ubizirikane ye yampaye. Ndashima umunezero yampaye. Oh, kwa Yesu kandi ndashima Yesu. Umunezero yampaye. Oh, ndashima amahoro Yesu yampaye. Umunezero yampaye. Kwa Yesu ni umunezero. Haleluya. Haleluya. Nukuri ko Imana biranze ibi bintu. Biranze. Birarangiye. Haleluya. Hano niho twaboneye umunezero. Ntekereje ibintu byinshi, mbona umunezero wa Yesu nta kintu twari kuwugura, nta n'amafaranga twari gutanga, ariko ahantu biraryoshye. Haleluya. Aha niho tuvana umunezero tugasinzira. Aha niho tuvana umunezero kumva ufite amahoro. Hariya nta munezero wariyo, ariko ndashimira Kristo utanga umunezero. Atitaye ku bibazo ufite, atitaye ku bya bindi bikuvuna, atitaye ku bikuriza, ibyo byose akabirenzaho akaguha umunezero. Ari ikintu ntekereje kandi nyumvanye abantu barenga 5. Hano harimo abantu bagomba gutaha ubukwe bw'abantu babo b'ingenzi. Njyewe hari n'ubwabereye imbere y'urugo. Umugore ndamubwira nti genda jyaho imvana umunezero 80%. Haleluya. Hano turahahira. Kubibona bino bintu biraduhenda. Haleluya. Mu gitondo nabwiye abantu, ndababwira ntarishimwe njye nkunda kubwira abantu ntibaryumve. Ndababwira ndashimira Imana yangize umugabo, kandi none ntibabyumvise. Haleluya. Umugabo uhahira urugo, umugabo umenya abana be, umugabo umenya bawagira mu rugo baturi umugabo. Umugabo umwe yanyweye inzoga, amaze kuzinywa yibagirwa guhaha isukari. Nahoze mbibwira abantu mu gitondo. Ageze mu rugo arababwira ati mushakisha handi nayishyize, kandi ntayo yajyanye. Bamubaza batiri ati ngo murebe yewe imbebe irayijyanye. Ariko turashimira Kristo ko imbebe itagize ijyana. Haleluya. Ibi ntibyari gukunda, ariko Kristo yaremeye birakunda. Aradutoranya tugira abagabo, tukumva turi abagabo. Haleluya. Nkaba muri korari numva nezerewe. Ndashimira amahoro Yesu Kristo yampaye. Wayagura ikizi? Hano hanze abantu bafite amamiliyoni, bafite amamiliyari, bafite ibintu byinshi, ariko ntibafite amahoro. Mureke dushaka amahoro mu nzu y'Imana. Haleluya. Ikirenze kuri ibyo kandi ngo Yesu azajya tugirira neza. Tukiri naha, tukiri oya. Haleluya. Tukiri, ariko ko mutabyumvara, tukiri
utangaje dusubiremo kandi hari ubutunzi buhebuje twahawe na Yesu hari umurage utangaje twahawe nawe yaduhinduye kuba abaragwa mu bwami bwe aduha kuba ibikomangoma mu bwami bwe yaduhinduye kuba abaragwa mu bwami bwe aduha kuba ibikomangoma mu bwami bwe oya ntitugipfuye warupfu rubi kuko tuzimana ingoma n'uwaducunguye oya ntitugipfuye warupfu rubi kuko tuzimana ingoma n'uwaducunguye oya ntitugipfuye oya ntitugipfuye oya ntitugipfuye oya ntitugipfuye oya ntitugipfuye tuzabaho oya ntitugipfuye nshuti zanjye oya ntitugipfuye oya ntitugipfuye oya ntitugipfuye oya ntitugipfuye tuzabaho nimurebe urukundo data wa twese yadukunze nshuti zanjye nimurebe urukundo data wa twese yadukunze yaduhinduye kuba abaragwa mu bwami bwe kandi n'ubu niko turi ngaho nimurebe urukundo data wa twese yadukunze nshuti zanjye nimurebe urukundo data wa twese yadukunze yaduhinduye kuba abaragwa mu bwami bwe kandi n'ubu niko turi kandi n'ubu niko turi twahindutse abana b'Imana uko niko twahamagawe itabaza erega uko niko turi erega uko niko turi Imana ishimwe twari ubwoko kuko nta mana rurema twari dufite twari ubwoko kuko nta mana rurema twari dufite twari ubwoko kuko nta mana rurema twari dufite twigijwe hafi n'amaraso ye ayo maraso ari igiciro gikomeye cyane twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro ayo maraso avuga ibyiza kurusha abeli Mana ishimwe
ibyaha arangije aratwiyegereza kubw'amaraso ya Yesu erega duhinduka abakiranutsi ayo maraso n'ay'igiciro jewe ndayashima ariko cyane cyane ndashima uwambambiwe ku musaraba ndabyibutse inama iterana mu ijuru yoyo habura n'umwe waza kunshungura yoyo ibizima habura n'umwe mu bakerubi habura n'umwe mu baserafi bati hoya hoya iyo mibabaro irakomeye ariko Yesu wanje aratambagira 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 afata igitabo gifatanyije ibimenyetso arabimena aravuga ati mwami wanjye numa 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 abaramanutse ageze kwa Mariya na Yosefu aravuga ati niba nuko uruhinja ndaruba mu kiraro cy'ingasi makagwa ataramirwa n'abashumba bari bamuririmbira aravuga ati imibabaro yose ndayemeye imibabaro yose ndayemeye imibabaro yose ndayemeye ariko cungura umwana w'umuntu cungura akazunguyunguye cungura itabazi ringiri najya nagaza cungura yemera kujya ku musaraba twigije hafi n'amaraso twigije hafi n'amaraso aya maraso avuga ibyiza kurusha ay'abandi ayo maraso yamara inguma zo mu mitima twigizwe hafi twigizwe hafi twagenda muzika iyo ataza kuducungura ntabwo tuba turi hano. Imana ishimwe, Yesu ashimwe ko yemeye kwitanga. Iyo atabyemera uba uri he? Iyo atitanga uba uri he? Iyo hataba amaraso Yesu ndakuvuga ibikwiye. Mwami Yesu ni sambi tarumba imyugarire idaca
turagushimye kubw'ineza watugiriye waduhaye agakiza k'ubuntu turamamaza intsinzi yawe Mwami Yesu kubw'ineza waduhaye turamamaza intsinzi yawe Mwami Yesu kubw'ineza waduhaye twese turimo n'amajwi yacu gusa Mwami Yesu turagushimye kubw'ineza watugiriye waduhaye subiramo kandi nanone Mwami Yesu kubw'ineza watugiriye Reka tubikore abasore bagutaramire bagucira umugara Mwami Yesu urabikwiye ababyeyi nabo bakuvugiriza impundu nanone kandi abasore Mwami Yesu urabikwiye Mwami Yesu urabikwiye iyo waturanye Mana we maze udushyira ku isaha utujya tuvuga ibyawe Yesu we Mwami Yesu urabikwiye Mwami Yesu urabikwiye Mwami Yesu urabikwiye Mwami Yesu turagushimye kubw'ineza watugiriye waduhaye agakiza k'ubuntu turamamaza intsinzi yawe Mwami Yesu turagushimye kubw'ineza watugiriye waduhaye ibyo kwambara turamamaza intsinzi yawe Mwami Yesu turagushimye kubw'ineza watugiriye twishyuriye amadeni Bana we turamamaza intsinzi yawe abasore we bagutaramire bagucira umugara ababyeyi bakuvugiriza impundu abagabo bakuvugiriza bakwirahire Mwami Yesu urabikwiye Amen.
iraryoshye, Imana iraryoshye, Imana iraryoshye. Yamwe, haleluya. Nagira ngo mbabaza kandi mumbwize ukuri, uretse ibintu byo kubeshya no gukunda ibyacu, ubu ngubu mu kabari banezere kuturusha. Yesu araryoshye, yewe arusha ubugari n'isosi, arusha ifi n'inkoko. Ya, haleluya. Abantu banyweye inzoga baragenda bakagwa mu mikokwe, amaguru akavunika, ngo ni umunezero wabo. Ariko Yesu araryoshye. Niba ubyumva, tera haleluya uhagurutse. Hari umuntu rero turi kumwe, Kristo aramuryoheye. Oh haleluya. Uyu musore aramfashe, ntabwo nzi impamvu amfashe, ariko nawe ubanza Kristo yamuryohanye. Byakugendekeye bite? Oh haleluya, haleluya. Ndatekereza Tasiye ari mu bantu bamwe bazi ubuhamya bwanjye, kuko nzi ko ari umuntu mu bantu bagiye banyambika kenshi, akanyitaho kenshi. Ariko ntago muri kubyumva. Haleluya. Noneho dutega amatwi rero, ongera utangire kandi. Haleluya. Itabaza haleluya. Abantu mwitabaza baranzi, turaziranye bihagije. Ndashima Imana ko namaze imyaka myinshi twajya kujya mu rugendo. Mu bantu ba mbere batangiraga guteranyiriza itike inifomo, nari umuntu wa mbere. Perezida Clement arabizi. Ariko ndashima Imana ko ari Imana ihindura ubuzima, Imana igahindura amateka mu gihe gitoya, Imana igahindura ibintu, Imana ikagira gute ikaremera izina umuntu, ikamuhindurira izina, ikongera ikarema ibintu bishyashya, Imana ikarema ubuzima bw'umuntu. Ndashima Imana ko Imana yampinduriye ubuzima, Imana ikampa akazi, kandi akazi gahoraho, atari akazi ko gupfundikanya, atari akazi k'ibiraka, atari akazi kakandi umuntu arota akavuga mu gitondo ngo ubu ndakora iki. Nkashima Imana ko nanjye nicara telefoni bakampamagara bati uri hehe, tuguzanira akazi. Imana ishimwe. Haleluya. Batiste, uriya turaririmbana rwose, ntabwo namuvuga nabi, sinamubeshyera. Yarapfundikanyaga Batiste mumureba kuriya, nta mashuri ibintu akora yigeze ajyamo ngo yige avuge ngo ndarangire ngo mfite diplome imeze gutya. Yarabyutse mu gitondo, yisanga agorora imodoka, yisanga zitera amarangi mu mujyi wa Muhanga, arazwi yabaye umusitari. Kubera nde? Ni mu mugume hazabigisha. Hari ukuntu ajya atunga agatoki gutya akakubwira ngo nagurushundura. Haleluya. Rutayise, uyu mugabo wenda nabivuga simbizi, ariko ngiye reka muvuge huko muziho gatoya.
ibyanjye ni ibyo, ntabwo ari ibya Rutayisire akora, si ibya kanaka, ni iby'Imana ikora. Numvise nababwira umugabo utabeshya. Abantu bagerageje kumbeshya, abantu bagerageza kunyumvira ubusa, abantu bagerageza kunyihorera, ariko Kristo aranyitegereza arambwiye. Hano ngira umuvandimwe wanjye, niwe mukuru, nigire hino dushimira Imana. Haleluya. Uyu niwe muntu wanyigishije gusenga. Ikintu njye nibuka, niwe muntu twageraga no mu buri imbere yo kuryama akavuga ati harya nta wacumuye, tukabanza tukaturira, twakwirirwa uwo munsi twatonganye ko twakwibuka ko tugiye kuryama tuti mbabarira nakubwiye nabi. Haleluya, haleluya. Ikintu nshimiye Imana, naje kwibuka ibintu byinshi. Twe twagize ikibazo tubura ababyeyi tukiri batoya. Ubwo buzima rero buratugora, kurera abandi bana bari batoya munsi yacu. Ariho nkubwira abantu baratwihoreye, ariko ndashimira Kristo ko aho yahadusanze akavugana natwe. Naje kwibuka ikintu kimwe muri ubwo buzima. Uyu mukuru wanjye yigeze kujya umuturanyi, aramuhamagara, yari atuye inaha i Kigali, aramubwira tuzaze nkubwire. Ahageze amushakira imyenda y'umugabo we, amapantaro n'amashati, urumva byari binini, n'ibikweto binini. Ahageze nkahubwanira urafata imwe mfate, nubwo ari binini urajya utora kimwe nanjye ntore. Igikweto kinini nubwo urafata kimwe nanjye mfate, ariko akamba. Haleluya. Muri urwo rugendo, muri uwo mubabaro, rimwe Imana iransanga, reka mbashimire Kristo. Haleluya. Imana irambwira ngo abantu barakwihoreye, ngo nubwo udafite papa na mama, ngo ariko nzakubera data. Ndashimira Imana itabeshya, ndashimira Imana igira neza. Bwari ubuzima butatworoheye, ariko ndashimira uyu mukuru wanjye ko ejo bundi yarangije na masters. Imana nibishimirwe. Ndashimira Imana yangize rero umugabo. Gusa muri ubwo buzima narinze ko nzaba umugabo. Ndibuka ngiye no gukwa, inkwano yarananiye, n'umuntu narinzi urayimpa ankuzaho, ariko ijuru rirambwira ngo nzayiguha. Ndashimira Imana itabeshya. Aho rero iyo mpageze numva ibintu binkomanze ku mutima, nkavuga ngo nzajya nshimira Imana uko bwije n'uko bukeye. Imana yampaye kubaka urugo, impa gutura, irananyongeza impa no gutura nanone, irongera impa no gutura, iranyongeza impa gutura. Ubu nshatse narara aho nshaka, nkagenda ndarara. Ariko uwo si umugabo. Uwo ni umugabo cyangwa si umugabo? Arakora cyangwa ntakora? Arakora cyangwa ntakora? Ariko Imana ni data. Imana itatubeshya, Imana isezeranya, Imana itugira abagabo, kugira ngo mbasezeranye yuko nanjye Imana yangize umugabo. Nimushaka urugendo rujya i Kigali muzongere mwicare. Rwose ubwo se ntiyangize umugabo, ntabwo mfite. Ndashimira Kristo
ugira neza. Ndashimira Kristo usezeranya. Ndashimira Kristo watuvanye muri uwo mubabaro w'ubupfubyi tukumva natwe twubatse ingo, tukumva iby'umubabaro w'ubupfubyi turabyibagiwe. Haleluya, haleluya. Reka umunota umwe cyangwa ibiri nshobora kubivuga mukagira ngo wenda mukuru wanjye hari namubindikiranye, ariko nawe reka ashima Imana ubundi dusoze. Haleluya, haleluya. Yesu ni rubasha. Amen. Mazina yanjye nitwa Karake Jean Baptiste. Uko yabivuze ni umuvandimwe, niwe unkurikira kangwa mu ntege, namubwirije iby'agakiza kandi arabyumva. Yesu rero yatugiriye neza kandi aduhamagara umuhamagaro mwiza, atugira abaririmbyi muri korali Tabaza nkuko mwayibonye, ndetse atugira abadiyakoni. Yewe n'uyu muvandimwe turabadiyakoni Gahogo. Turashimira Imana yuko twageze hano mu Gashyekero. Nabaye hano ahahirya muri Sodoma, nahabaye ndi umusore. Kera twigeze kuza, mbivugaho gato, ikaritsiye uko imeze murayizi. Twaje kuyikodeshamo rero iriya karitsiye tutayizi, turi abasore. Hanyuma nkavugeho nihuta, tuhageze twari abasore batatu, turi abarokore tuvuye mu cyaro cy'Imuhanga. Hanyuma tuza i Kigali, twabonye akazi. Hanyuma umwe yakoraga hariya Igikondo, undi agakora mu mujyi, ngewe nakoreraga i Nyarutarama. Dushaka ahantu tuzatura hagati. Hanyuma rero dukodesha muri Sodoma, tutazi yuko ari mu rw'indaya hagati, tutabizi. Hanyuma rero twebwe dukodesha inzu, turayikodesha inzu 15,000. Hanyuma abantu baraza baravuga bati haje abasore hano, haje abakiriya. Undi arababwira ati reka dati nabarokore. Barangije barambwira ngo abarokore se batagira umubiri, ngo bihore tuzagerageza. Hanyuma turavuga duti tumenye uko ariko bavuze, noneho dushyiramo imbaraga turasenga. Haleluya. Twatangiye kubabwiriza ubutumwa bwiza, hanyuma tukabasengera, ahubwo tukavuga ngo babura abagabo mu izina rya Yesu bakizwe. Hari umwe rero watangiye kwizera, arangije aravuga tuzi ko babagabo mwabasengera bakaba bagiye, tindaryiki tiri mu nsengero bongere bagaruke. Ahubwo tukavuga duti babure mu izina rya Yesu. Ariko ndashimira Imana, haleluya, yuko Imana yahaturindiye tukahava amahoro. Mukomere Imana amashyi. Asante. Ubwo murikaga mu mutima wanjye, namenye ko ndi umunyabyaha, ndi hano urambabarira, wiguhira ubuzima bwanjye bwose. Mwami wanjye Yesu, hari umunsi mwiza nibuka, ubwo wamurikaga mu mutima wanjye, namenye ko ndi hano urambabarira, wegurira ubuzima bwanjye bwose. Mwami wanjye, Mwami wanjye Yesu, hari umunsi mwiza nibuka, ubwo wamurikaga mu mutima wanjye, namenye ko ndi umunyabyaha, ndi hano urambabarira, wegurira ubuzima bwanjye bwose. Sinananirwa, sinacogora, nshozwa nawe ubimbara. Oh, sinananirwa,
Imana. Oh, ndi kumwe nawe, nawe, nkagwiza Imana. Turi Imana twese. Z'umutima ndi kumwe nawe mporanesha nkagwiza imbaraga z'umutima ndi kumwe nawe Yesu mporanesha nkagwiza imbaraga z'umutima ndi kumwe nawe mporanesha nkagwiza imbaraga
warakoze nta wundi wari kushobora ushimwe Yesu warakoze Yego tutemerewe kugera hera twari abanyamahanga nta gakondo dufite ariko kubw'urukundo imbabazi zawe twemerewe kwinjira ahera twari ubwoko buvumika tutemerewe kugera hera twari abanyamahanga nta gakondo namba ariko kubw'urukundo imbabazi zawe twemerewe kwinjira ahera ariko kubw'urukundo imbabazi za Kristo imbabazi zawe twemerewe kwinjira subiramo kubw'urukundo rwa Kristo ariko kubw'urukundo twagizwe ab'agaciro cyinshi imbabazi zawe Imana ishimwe cyane twemerewe kwinjira subiramo kandi ariko kubw'urukundo n'imbabazi z'Imana imbabazi zawe isura ufite ni Yesu gusa subiramo kandi ahera ariko kubw'urukundo n'imbabazi z'Imana watubereye ibihe byose Yesu turagushimye twari kubona watubereye igitambo cy'ibihe byose turagushimye washimwe watubereye igitambo cy'ibihe byose twari kubona watubereye igitambo kidasanzwe turagushimye Yesu haleluya